Man, niviriye banza wumve, windusha amagambo. Naguhaye umwanya uravuga, sibyo? Windusha amagambo kandi wimbwira ibibazo byawe. Ntabwo nshaka kumva ibibazo byawe, please. Mbabara umpe amafaranga yanjye mwana, ndakwinginze. Ni mu kwezi kwa mbere, umwana agiye kujya ku ishuri, nta yindi excuse nkeneye. Mpa amafaranga kandi ntumbwire ngo urayampa igice. Nahuye n'ibibazo, bafite ibibazo by'amafaranga ndashobora kumva. Ndavuze va kuri telefone tuvugane. Eh? Va kuri telefone tuvugane, bébé. Mana, bikore vuba, bikore vuba. Ni kuri iyi nimero, ntiwohereze kuri ya yindi irimo amadeni, wohereze kuri iyi ngiyi. Kandi mbabarira, ndakwinginze. Ndahita nguhamagara mu kanya, reka nze gatoya. Gira vuba, ndavuze va kuri telefone. Ese ko numva Zoe byagenze bite kandi? Reba hano. Ndebe bigize. Usigaye ukina bet, nta soni ufite? Njye nkina bet? Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki biri muri telefone yawe? Bise kandi byageze muri phone yanjye bigenze bite? Ni gute usigaye ukina imikino y'amahirwe, noneho bakakurya amafaranga angana gutya? Telefone yanjye irimo ibintu byo kubetinga? Iyo telefone ni iyanjye se kuri kubimbaza, kandi iyo telefone ari iyawe? Nta soni ufite? Telefone? Ariko be Mwana, uzi mba nkubwire, wimbyukiriza kuri stress. Ndiho ndabyuka nishyuza amafaranga yanjye, mfite ibibazo by'amafaranga, wikongeraho ibintu by'ibi ngibi by'imikino. Utabigira se, utabigira wabuzwa n'iki kugira ibibazo? Bakuriye mu 350,000, urabura kugira ibibazo? Ayo mafaranga, uzi ibibazo dufite by'amafaranga? Dukeneye amafaranga y'umwana akajya ku ishuri. Nta mafaranga bigeze bandya muri betting, sibyo? Please, njyewe ibintu ntabwo njya mbigiramo, ibintu by'imikino. Ariko ubwo nta n'isoni ufite? Wowe uri gutekereza mu mutwe neza? Ariko si uko kumana. Wowe uratekereza? Reba, iyo telefone ni iyande? Urimo urahakana iki? Ayo mafaranga bayakuriye, none urimo uraza no kunzaniraho umujinya. Ufite ikibazo, utagira ikibazo cy'amafaranga se? Ndakwinginze, nongere mbisubiremo, ndakwinginze, ntabwo ngiye njya nkina ibintu by'amabetingi, sibyo? Nifite ibibazo, nawe ibibazo mfite by'amafaranga urabizi. Ntabwo narenga ngo njye gukina betting, please. Iyi telefone yisubize ku muriro. Ariko kuko mbona uba wandushije uburakari, nta soni unafite? Wowe ufite kwirakaza imbere yanjye, ubona n'ibintu uba wakoze. Iyi telefone, ndavuze ngo yisubize hehe? Ku muriro. Njye ntabwo nkeneye gukoresha iyi telefone. Urandeba iki se? Wowe uratinyuka ukankubita urushyi? Ndagucanga n'urundi. Uratinyuka njyewe ukankubita urushyi? Mana yanjye we, ubu koko Mana bageze kunyambura, none no mu rugo reba ibintu biri kumbaho. Ndabwira reka nkwereke. Ndekura, ndekura, ndekura! Uratinyuka ukankubita urushyi? Ndacere da, yari ni prank. Njye urankorera prank ukankubita urushyi? None se Hanyuma ibi bintu by'amabetingi byagenze bite muri telefone yanjye? Nayi downloadinze. Uravugisha ukuri, ibi bintu by'amabetingi byageze muri telefone yanjye ari wowe ubishyizemo? Bivuze ngo usanga uzi ukuntu ibintu babikina Ni rero. Prank. Kuko ni wowe ubikina. Ngeze mbikina ko njye nabajije umushuti wanjye ujya ubikina, akambwira ati downloadinga, noneho hari ukuntu bahita baguha ngo iyo umuntu yakinnye yariwe gutyo, bakayiguha kuri phone. Noneho niyo nagize rero ndangije. Ugatinyuka ukanankubita? Ntuze prank yanjye yari kuryoha gute iyo nagucanga? Sasa ndakubabaje. Rero ndiho ndiyishyuriza amafaranga, wowe uri nawe ubwo incomekera telefone, ibindi turabivugana. Mu izina ry'Imana, ukajya unzana muri ibintu by'amaprank. Ubu se nk'uyu muntu yanze kunyishyura nabigenza? Nawe uri kuzana ibintu by'amaprank. Yanze kukwishyura se gute se amafaranga akurimo? None se urumva ntari kumuhendahenda nkaho wagira ngo ari kuyanguriza Wamusanze ahakorera. Man, jya umbabarira kabisa, ntabwo ndi muri mood y'ibi bintu byawe. Ntuzi wamusanze ahakorera. Jya umbabarira.